Kongeye kusuhuza abatureba kuri Patches TV turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya. Uyu munsi turarebera hamwe icyo bita komisiyo y'abepiskopi ishinzwe abarayiki. Turi kumwe n'abashyitsi twatumiye inararibonye muri iyo komisiyo, bamaze igihe muri iyo komisiyo, bamaze imyaka myinshi bari mu nzego za komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Nagira ngo dutangire wenda tumenyana. Turi kumwe na bwana Ntivuguruzwa Protogene muraho neza. Protogene ni president ku rwego rw'igihugu rwa komisiyo y'abepiskopi ishinzwe abarayiki. Protogene akaba ari umuyobozi wa groupe scolaire Kizibera muri paroisse Kizibere muri diocese ya Kabgayi. Ni umurezi, akaba amaze imyaka myinshi muri komisiyo, yabaye vice president muri komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki kuva mu mwaka wa 2013, kuva muri 2019 akaba ari president ku rwego rw'igihugu. Twishimiye kubana nawe. Murakoze cyane. Turi kumwe na secrétaire permanent muri komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki, akaba yitwa Alexis Ndamyumugabe, akorera i Kabgayi, niho secrétariat iba, amaze imyaka 11 ari secrétaire permanent. Alexis, mwiriwe neza. Turi kumwe na Verena Murekatete, ni presidente wa Separi muri paroisse ya Regina Pacis, akaba kandi umufasha w'ingo muri service y'ubusugire bw'ingo, akaba imazemo igihe kuva muri 2013 muri uwo murimo. Verena, wiriwe. Murumva rero ko turi kumwe n'abantu bazi ubutumwa bw'abarayiki, bazi iyi komisiyo by'umwihariko, bayimazemo igihe, baza kudusobanurira imikorere yayo, cyane cyane ko twese turabarayiki, tubarizwa muri iyo komisiyo. Nkaba nagira ngo rero baze wenda Protogene, perezida wa komisiyo muri komisiyo y'abarayiki mu rwego rw'igihugu, mbanze mubaze adusobanurire iyi komisiyo iteye ite, iyi komisiyo gize inshingano z'iyi komisiyo nizihe? Murakoze cyane. Komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki ifite inshingano zitandukanye. Muri izo nshingano navuga gushishikariza abakristo b'abarayiki kumenya Kiliziya, kuyikunda, kugaragaza uruhare rwabo mu kuyitangira, ndetse bakaba bafite n'inshingano z'uruhare rukomeye mu iyogezabutumwa rya Kiliziya. Ahangaha komisiyo y'abarayiki seyare ihamagarira umurayiki wese kumva ko afite umwanya udasimburwa wo kubaka Kiliziya, kuyitangira, ndetse byaba ngombwa akaba yanayitangira. Aho rero ni inshingano za komisiyo y'abepiskopi ishinzwe abarayiki. Indi nshingano kandi ifite hari guhugura abarayiki, abakristo b'abarayiki mu nyigisho z'ingenzi za Kiliziya. Aha navuga nka Bibiliya. Komisiyo ikaba ifite inshingano zo gutoza abakristo b'abarayiki gutunga Bibiliya, ndetse bakanayisoma, ntibatinye gusoma Bibiliya. Dufite kandi inshingano zo kwigisha abarayiki ibijyanye na liturujia, bakamenya liturujia icyo ari cyo, ndetse bakagira n'uruhare rukomeye muri liturujia. Navuga nk'igihe bari mu misa, umurayiki akumva ko agomba kugaragaza ubufatanye mu misa, ntabe nk'uri mu kibuga cy'umupira arebera, ahubwo akumva ko nawe afite uruhare rukomeye. Aha kandi komisiyo y'abarayiki ifite inshingano zo guhugura abarayiki ku mateka ya Kiliziya. Umukristo w'umurayiki akamenya amateka ya Kiliziya ye abamo. Izindi nshingano hari ugukurikiranira hafi imikorere y'imiryango ya Gisiyo Gatolika, amakoraniro y'abasenga n'andi mashyirahamwe y'abarayiki. Iyi ni inshingano ya komisiyo y'abarayiki. Ikindi kandi komisiyo y'abarayiki ifite inshingano yo gushyigikira no gukurikirana ibikorwa by'imiryango mishya y'abarayiki igenda ivuka
hirya no hino mu gihugu cyacu muri kiliziya yacu. Hakaba kandi ifite n'inshingano zo kubagira inama kugira ngo babashe gukora neza bakurikiza inshingano za Kiliziya Gatolika. Umurayiki rero ntabwo agomba gutandukira, agomba gukurikira icyo Kiliziya Gatolika imwigisha, imutoza, kandi byose bikaba bikorwa ari ukubaka Kiliziya. Umurayiki rero akaba afite uruhare rukomeye muri Kiliziya. Izo rero ifite inshingano nyinshi, ariko izo ni zimwe mu z'ingenzi mbashije kukubwira. Murakoze. Urakoze bwana Protogene, ariko nagira ngo nongere nkubaze, se abarayiki mu Rwanda mufite imibare yabo, murabazi, muzi aho baherereye, muzi abitanga, muzi aho mukeneye gushyira imbaraga, mufite imibare y'ibikorwa bakora, murabifite muri komisiyo? Murakoze cyane. Muri Kiliziya Gatolika abarayiki ibikorwa byabo turabizi, kuko ibikorwa byabo dufite inzego zitandukanye dukoreramo. Komisiyo y'abarayiki, iyo tugeze kuri diyoseze dufite icyo bita sedari. Abakristo ku rwego rwa diyoseze bakaba bafite urwego rwa sedari rubabumbira hamwe. Urwo rwego rero rurabakurikirana bakamenya n'ibikorwa bakora. Twamanuka twagera kuri paruwase tukagira icyo bita separi. Abagize komite ya separi nabo bagakurikirana ibikorwa by'abakristo muri paruwasi, ndetse bikamanuka bikagera no muri santrali, naho hari komite y'abarayiki nayo igakurikirana ibikorwa by'abarayiki muri santrali. Ntabwo bigarukira muri santrali gusa rero, birakomeza bikagera no mu miryango remezo yacu, ku buryo buri mukristo wese tumugeraho tukamenya ibikorwa akora kandi bifatika, byubaka Kiliziya, byubaka umuryango w'Imana ari wo Kiliziya. Murakoze. Urakoze. Nagize ngo mbaze Alexis ni secrétaire permanent muri komisiyo, amazeho imyaka 11. Nagira ngo Alexis utubwire ibyo se yari ikora kugira ngo ugere ku nshingano zayo. Murakoze. Ibyo se yari ikora ni byinshi kugira ngo ugere kuri zisoze ziriya nshingano yahawe n'inama y'abepiskopi. Navuga ndetse ko bimwe perezida wa komite yarabaye nk'ubivuga, kugira ngo ziriya nshingano zose zishoboke. Seyari yihutiye gushyiraho inzego zayo, ni ukuvuga abayihagarariye mu nzego zose, hari ku rwego rwa diyoseze, ku rwego rw'amaparuwase, ku rwego rw'amasantrali, ndetse kugeza mu miryango remezo. Seyari kandi igira n'abayihagarariye mu miryango ya Gisiyo Gatolika no mu makoraniro y'abasenga. Ni ukuvuga ko muri izo nzego, muri ibyo byiciro byose binyuranye, hari abakristu b'abarayiki baba bahagarariye Seyari. Ikindi ikora kugira ngo ziriya nshingano zishobore kujya mu bikorwa, navuga ko ni uguhora twigisha abakirisitu, ni uguhora tubashishikariza kumenya Kiliziya, ntibigarukire aho gusa, bakayikunda mu makoraniro yose, haba muri izo nama zitandukanye. Imiryango remezo wenda ntiheruka guterana, ndetse n'izo nama z'imiryango ya Gisiyo Gatolika nazo muri iki gihe kubera icyorezo cya COVID-19 ntabwo biheruka guterana, ariko nibura hose iyo bateranye bashishikarizwa kumenya Kiliziya. Bamara kuyimenya, birumvikana ko tubashishikariza kuyikunda kuko ni iyabo, ni iyacu, noneho hakazaho kuyubaka. Icyo rero tukitaho cyane, tukagishyiramo imbaraga. No muri amahugurwa yose dutegura, ni cyo kiba kigamijwe, no kugira ngo abakristo rwose b'abarayiki bumve ko Kiliziya ari iyabo, bareke wa muco mubi ukumva ko Kiliziya ari y'abepiskopi, ari y'abapadi, ari y'abihaye Imana. Oya, Kiliziya ni iyacu, abarayiki nabo episkopi bose nabo ni iyabo, ariko natwe ni iyacu. Niyo mpamvu duhamagarirwa rero kuyubaka, akaba ari nacyo twibandaho cyane mu kugira ngo ziriya nshingano twahawe n'inama y'abepiskopi dushobore kuzishyira mu bikorwa. Ubwo rero dutegura amahugurwa atandukanye y'ibyo byiciro bitandukanye,
hari n'ibiganiro dutanga bigamije guhugura abakristo bitanga kuri Radio Maria Rwanda. Ibyo biganiro bitambuka kwa gatatu wa buri cyumweru guhera saa moya, tugasobanura Bibiliya, tugasobanura n'izindi nyigisho z'ingenzi za Kiliziya n'iyo liturujia. Biterwa n'ibibazo abakristo bagenda batubaza bifuza ko tubaganiriraho, ariko ibyo biganiro bihoraho. Hari ndetse ni bitabo tugenda twandika cyangwa se n'amadepriya twifashisha, usanga akubiyemo ibibazo, bimwe mu bibazo abakristo bibaza mu kwemera kwabo, noneho twifashishije abapadiri babijukiwemo bagasubiza ibyo bibazo, tukabikubira muri za depriya tukazohereza mu miryango remezo mu gihe cyangwa no mu miryango ya Giso Gatolika mu gihe bateranye bakabiganiraho bakabyunguranaho ibitekerezo. Ubwo ni uburyo bumwe na bumwe CER ikoresha kugira ngo isohoze za nshingano yahawe n'inama y'abepiskopi. Murakoze. Madame Verena Murekatete, nagira ngo nkubaze nk'umuntu uri presidente w'iyi komisiyo y'abareki muri paroisse ya Regina Pacis kandi bimazemo igihe, nagira ngo nkubaze niba iyi komisiyo yegereye abakristo, niba bayibonamo, niba ifite ibikorwa bigaragara abakristo biyumvamo. Nagira ngo nkubaze uko ukora muri Regina Pacis nka komisiyo y'abareki. Murakoze cyane. Numva komisiyo y'abareki mu rwego rwa paruwasi ndetse mu maparuwasi yose igendera ku murongo nk'uko bari bamaze kutubwira, uhereye kuri CER, CEDAR kugeza hasi kuri CEPAR. Iyo bigeze rero mu rwego rwa paruwasi, natwe ntabwo duhagararira aho ngaho, kuko nk'uko ubutumwa bw'abarayiki buteye, ni ukuvuga ngo abarayiki, inzego z'abarayiki ziba zishinzwe guhuza inzego za Kiliziya muri rusange, ubutumwa bukomotse muri Kiliziya mu nyigisho zitandukanye, ariko bukegereza abakristo bo mu nzego zo hasi ubwo butumwa nyine bwatanzwe. No kuvuga rero mu rwego rwa paruwase dufite iyo komite rero dukorana n'amasantrale, nubwo hari abayobozi b'amasantrale nabo baba barayiki mu nzego zose z'amasantrale, ariko haba harimo na komite ishinzwe ubwo butumwa bw'abarayiki, ibishinzwe rero kumenyekanisha by'umwihariko ubutumwa bwa Kiliziya, ariko kandi kazana n'ibyifuzo by'abarayiki muri izo nzego barimo, zikabuzana mu rwego rwa paruwasi. Ariko nk'uko barimo babivuga, ikigambiriwe mu butumwa bw'abarayiki kwigisha, gusobanura, gushishikaza, bigera ku kintu kimwe cyitwa yuko ari ukurushaho gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero tumaze kurisobanukirwa, icyo gisigaye ni ukurishyira mu bikorwa. Muri izo nzego zo hasi rero icyo gisigaye ni ugushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana twahuguwemo, twigishijwe, twasobanuriwe, tukayishyira mu bikorwa. Ntekereza ko mu gisobanuro kimwe cy'ijambo ry'Imana, burya ijambo ry'Imana iyo urihuje uzasangamo rigizwe n'urukundo. Hasi rero mu miryango remezo, muri ibyo bikorwa byo kurushaho gushyira ijambo ry'Imana mu bikorwa, no muri iryo jambo mvuze ry'urukundo uzasanga noneho ariho bya bikorwa bigari kandi bikenewe ubisanga, ndetse no mu miryango ya Giso Gatolika nk'uko bari babivuze. Niho rero uzasanga babarayiki babasha kumva rya jambo ry'Imana bigishijwe muri amahugurwa atandukanye, gufashwa gushyira mu bikorwa ibyo bigishijwe, ndetse no bakurikiye mu gitambo cya misa muri omeri, kumanuka kubishyira mu bikorwa. Kubishyira mu bikorwa rero ni gute? Nuko usanga abo barayiki mu nzego zo hasi ariho bita ku bantu babo, hagati yabo muri bo bakamenya abatishoboye, abarwayi, ndetse no mu matsinda atandukanye. Bivuze mu muryango remezo ariko no mu matsinda atandukanye. Niba ari mu muryango remezo, babarayiki nibo bamenya abo bantu babo b'intege nkeya kugira ngo babiteho. Abadafite ubushobozi ndetse kugeza kuri za mituweli, usanga ababarayiki biyegeranya
kugira ngo bavuge bati uyu muvandimwe uri muri twebwe akeneye gufashwa muri ubu buryo, umurwayi uri muri twebwe akeneye gufashwa muri ubu buryo, bakamwitaho bakamukurikirana, ariko kandi ntibagarukire naho gusa, ko ntabwo bagarukira mu muryango remezo kuko urukundo ruragutse nk'uko ndimo mubivuga. Bararenga rero bakagera no mu byiciro bitandukanye, uzasanga barayiki mu bitaro, uzasanga barayiki mu bigo runaka by'abihaye Imana, bakurikiyeyo gutanga rwa rukundo bigishijwe, gushyira mu bikorwa rwa rukundo bigishijwe. Ni ukuvuga rero ngo mu ijambo rimwe, abarayiki mu rwego rwa paruwasi, abarayiki mu miryango ya Action Catholique, abarayiki mu miryango remezo n'amaboko ya Kiliziya. Ndakoze. Mbere naravuga ko abarayiki ari amaboko ya Kiliziya, kandi nabo bafite ubutumwa bwo kwamamaza Yezu Kristu mu rwego rwabo. Nagira ngo Protogene nkubaze ikibazo, uri umwarimu, uri directeur w'ishuri rya segonderi muri paruwasi yawe, nagira ngo nkubaze uruhare rw'abarayiki twakwita bize amashuri, bafite amashuri, bakora mu nzego za leta, abo mwita itsinda ry'abaintellectuel muri komisiyo yanyu. Nagira ngo mbabaze uruhare mubona bafite muri za paruwasi, mu mirimo ya paruwasi, kwigisha gatigisimu, kuba umugabuzi, Eucharistia. Nagira ngo nkubaze uko bibona. Hambere byagaragaraga yuko batita cyane kuri iyo mirimo, nubwo mu mujyi bitangiye kugaragara nko muri Regina Pacis. Verena, urabibona nawe ko abantu bize cyangwa bafite imirimo bikorera batangiye kugira uruhare muri iyo mirimo. Nagira ngo Protogene tubwire mu rwego rw'igihugu ko bibona mu maparuwasi yo mu cyaro bimeze bite, abantu bize bafite uruhare mu mirimo ya paruwasi? Murakoze cyane. Nk'uko mu kanya nigize kubivuga, mu nshingano za komisiyo y'abarayiki, mu nshingano za seyari, ni ugukangurira abantu bize, abo twita intellectuel, kugira uruhare rwabo rugaragara mu kubaka Kiliziya. Ariko nk'uko wari umaze kubimbaza, iyo ugereranyije ubona bitaragera ku rwego twifuza. Turategura amahugurwa yabo, tukabahugura, tukabigisha, ndetse tukabereka ko nabo bafite umwanya ukomeye mu kubaka Kiliziya. Ariko iyo urebye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, muri Kiliziya yacu, ubona abantu bize basa nkaho batinya kugaragaza uruhare rwabo mu kubaka Kiliziya. Cyane iyo bigeze mu maparuwasi yo mu byaro, ubonaho umwanya wabo utagaragara cyane. Ariko icyo dushima nuko batangiye kubyumva, nkuko wari umaze kubivuga, mu maparuwasi yo mu mujyi n'ahandi ubona hari intambwe yateye. Ariko no mu maparuwasi ari mu cyaro naho harimo abatangiye gukanguka, bumva ko bagomba kugaragaza uruhare rwabo mu kubaka Kiliziya. Naguha urugero, nkuko wari umaze kubivuga, ndi umurezi, ariko nubwo ndi umurezi w'amashuri, buriya muri paruwasi ndi n'umukateshiste. Ndi umukateshiste, kuwa gatandatu nigisha abana b'ikibeho, nkabigisha amasakramentu, ntegura abana bazahabwa isakramentu ryo gukomezwa. Hari n'abandi bagenzi banjye nabo bamfasha, nabo bategura abana mu kibeho. Nubwo umubare ukiri mutoya, ariko harimo abitanga. Nta nubwo ari ibyo gusa, kandi hari n'abandi dufite ubona bagira imirimo bakora muri paruwasi. Tujya tugenda tubabona aho bamwe ari abagabuzi b'ingoboka b'isakramento ry'Eucharistia, bakunganira abasaserdoti bacu, bakajya guhereza abarwayi, abakene, abafite intege nkeya isakramento ry'Eucharistia. Ukabona ko rero nabo harimo abatangiye icyo gikorwa. Icyo rero navuga nuko nahamagarira abantu bize kutiheza mu mirimo itandukanye ya Kiliziya, kutiheza mu bikorwa byubaka Kiliziya, ahubwo nabo baza bagafatanya n'abandi imirimo itandukanye, ntituyiharire abantu batize. Usanga kenshi ariko bimera, usanga imirimo tuyiharira abantu batize. Tukabahamagarira kuza bagasoma ijambo ry'Imana mu Kiliziya, ku buryo abakristo bumva neza uko ijambo ry'Imana risomwe, ku buryo umuntu aritega amatwi agasobanukirwa neza icyo amaze gusomerwa.
numva rero muri make icyo navuga ni ukugira ngo mpamagarire abantu bize kutitinya kutiheza bumve ko nabo bafite umwanya wabo mbese n'indasimburwa mu kubaka kiliziya. Murakoze cyane. Urakoze Protogene, nagira ngo Alexis wadufasha nka secrétaire permanent wa commission, nagira ngo mubaze aya matsinda y'aba intellectuel n'andi matsinda y'abareki nigeze kumva ko umushingano zayo hari kubegera, kubahugura cyangwa se kubashishikariza guhugukirwa n'inyigisho za kiliziya. Abakristu abareki wa Kiliziya Gatolika hari ibintu rwose bisa naho bikiri kure kwiga Bibiliya, kumenya kuyisoma, kumenya kuyisobanura, kumenya kuyigenderaho, nyine bashingiye ku nyigisho za kiliziya. Ariko hari n'izindi nyigisho za kiliziya, hari doctrine sociale de l'Église, hari kumenya amategeko y'Imana, hari kumenya amahame ya Kiliziya Gatolika. Ibyo ngibyo muri komisiyo yanyu mufite izihe imbaraga zo kubikora? Mugeze hehe? Mushishikaza mute abo bantu bose ibyo bice byose guhugukirwa n'inyigisho za kiliziya mu bwabo? Murakoze. Mpereye kuri icyo cyiciro cy'abo twita les intellectuels, mbere ya COVID-19 twari twaratangiye gushyiraho amatsinda duhereye ku rwego rw'igihugu, bakaza twakundaga kubahuriza imbare muri centre des Oblates du Saint-Esprit, bagahugurwa bagahabwa inyigisho kuri doctrine sociale de l'Église ndetse no kuri Bibiliya. nizo nyigisho twagiye twibandaho kuri abo bantu barayikibize. Icyo cyiciro rero cyabo barayikibize ku rwego rw'igihugu bagahabwa ubutumwa bwo kujya guhugura abandi ku rwego rw'amadiyoseze. Ayo matsinda yari yatangiye kugenda avuka, ndetse twari dufite, ariko n'ubu iyo gahunda nyine iracyahari, ko abo ngabo bo ku rwego rwa diyoseze bahugura abo ku rwego rw'amaparuwase, noneho bityo muri buri paruwase ukahasanga itsinda ry'abo barayikibize bagahugurwa kuri izo nyigisho za doctrine sociale de l'Église na Bibiliya. Hari abapadiri bateguye udutabo twiza mu Kinyarwanda cyumvikana kuri doctrine sociale de l'Église. Ibyo bitabo nibyo twifashisha, bisobanura neza amahame ya doctrine sociale de l'Église. Natwe kandi muri seyari duherutse gusohora agatabo kagenewe mu by'ukuri abakateshiste, ariko iyo urebye uko gateguye ntabwo ari abakateshiste gusa kazagirira akamaro. Twakise nimugende mwigisha amahanga yose. Hakubiyemo rero inyigisho kuri Bibiliya, tumenye Bibiliya, amateka yo gucungurwa kwa muntu muri make n'ibindi bisobanuro bifasha umuntu wese ushaka kwiga Bibiliya kuyumva. Ako gatabo rero duherutse kugasohora, twabanje kugaha abakateshiste bo hirya no hino kugira ngo bajye bakifashisha, ariko n'ibindi byiciro by'abarayiki tuzagenda tutubaha. Uretse rero abo b'intellectuel n'abahagarariye imiryango ya Gisiyo Gatolika ku rwego rw'amadiyoseze, ku rwego ndetse rw'igihugu, nabo turabahuza tukabahugura cyane cyane kuri izo nyigisho zombi, doctrine sociale de l'Église na Bibiliya, tugamije ko kubera ko baba ari abayobozi b'abandi, ko iyo bageze iwabo nabo bahamagara ababungirije bakabahugura, gutyo bikagenda bigera hasi. Nibyo twifuza ko bariya barayiki bo hasi, Verena yabivugaga, mu miryango remezo, mu masantarari, basobanukirwa n'izo nyigisho byaturutse hejuru, ariko bikagenda bimanuka, kuko seyari icyo yifuza ni ukugera kuri uwo mukristo mu muryango remezo, kuko buriya kiliziya nyine igizwe n'ingo, igizwe na bariya bakristo dusanga mu muryango remezo.
ibikorwa rero dutegura buri gihe ntabwo ari iby'abantu bo hejuru gusa cyangwa abo bize gusa, tuba dushaka ko bimanuka bikagera no hasi. Hari n'ibindi bikorwa bitandukanye CR igenda ikora mu rwego rwo gukomeza gushishikariza abakristu kubaka kiliziya, kandi umusaruro perezida wa komite yabivuze ugenda uboneka nko muri iki gihe cya COVID-19. Mu maparuwase hirya no hino abakristo babaye hafi ya za paruwase zabo, hafi y'abasaseredoti babo, bakabafasha mu mirimo itandukanye, ku buryo ubuzima bwa paruwasi butigeze buhagarara ngo nuko misa zidasomwa, ngo nuko muri cya gihe mbese misa zitasomwaga. Abakristo bagiye bitanga bakaba hafi ya paruwase, ku buryo mu by'ukuri abasaseredoti ubuzima bwa paruwasi butigeze buhagarara. Ibyo byose rero navuga yuko ari umusaruro w'inyigisho n'iyo sensibilisation tugenda dukora mu bakristo b'abarayiki. Urakoze. Nagira ngo Verena nkubaze uduhe ubuhamya gato muri gahunda yawe nk'umutegarugori, ufite n'akazi, ufite ibindi ukora, ariko ni iyihe mirimo witangira ya kiliziya, utangira muri paruwase, ni iyihe ukora, uyifatanya ute no kuba ufite urugo, ufite n'akazi? Ni iki wabwira abandi babyeyi cyangwa se n'abagabo kugira ngo bajye bitangira imirimo muri kiliziya? Urakoze cyane. Uretse kuba ndi presidente wa SEPAR, nabyo ni ubutumwa busaba umwanya kugira ngo ndangize inshingano, ariko kandi kurangiza ubwo butumwa nta na hamwe mbona biba bibangamiye urugo rwanjye. Navuga yuko mu minsi hafi ya yose mba ndi mu butumwa nyine bw'akazi bwo gufasha ingo muri rusange, muri serivisi y'ubusugire bw'ingo. Ntabwo rero ubutumwa bwanjye ari aho buhagararira gusa, kuko ndi umugabuzi w'ingoboka muri paruwasi ya Regina Pacis, aho dufasha nyine abasaseredoti kugabura mu gihe cy'igitambo cya misa, ariko kandi tukaba dufite n'abarwayi tuba tugomba kugemurira iryo sakramento mu muryango remezo. Ubundi butumwa mfite nyobora umuryango remezo muto aho ntuye, ni ukuvuga ngo nkaba no mu muryango w'abakarismatike. Ahari umuntu abyumvishe yavuga ati ibyo bintu ni bigari ku muntu wubatse, ariko nagira ngo wenda nshishikarize n'abatwumva kuba wakwitanga muri kiliziya, kuba wajya mu muryango ugutakatifuza muri kiliziya. Ntabwo bisenya urugo, ahubwo birarwubaka, kuko aho ngaho niho umuntu avoma imbaraga z'umubiri n'iza roho. Ni ukuvuga iyo urimo witanga mu butumwa butandukanye bwa kiliziya, hari abantu bakunze kuvuga ngo uzajye mu by'Imana, Imana nayo izajya mu byawe. Ni ukuvuga ngo ni isengesho. Burya buriya bikorwa dukora twitanga biba birimo n'isengesho. Ntabwo Imana rero ishobora kukujya kure. Ni ukuvuga ngo ugomba kuba ufite gahunda. Mu buzima bwanjye nkunda kugira gahunda ya buri munsi, ya buri gihe, ku buryo nta kintu kigongana n'ikindi. Ari uburyo bwanjye bwo kubaho mu rugo no kurangiza ubutumwa nk'umurayiki nsabwa muri paruwasi. Nta kibazo rero mbona binteye, nta na kimwe, ahubwo ndavuga ngo kuba mbirimo cyari kuba ari igihombo, kuko mbona abantu benshi wenda batari mu butumwa, batagira ikintu ndetse akubwira ngo nta mwanya abona, ariko ugasanga si byo bihagije kugira ngo wenda urugo rwe rugende neza. Nashishikariza abantu rero abarayiki mu nzego zitandukanye, ntabwo kuba mu butumwa bwa kiliziya, kuba mu mirimo itandukanye ya kiliziya, icy'ingenzi ni ukumenya kuyiha umurongo, ubundi ntacyo bitwara urugo rw'umuntu, ahubwo bimufasha kurushaho kurubamo neza, cyane cyane ko afite imbaraga z'Imana, roho mutagatifu aramuyobora, bigatuma inshingano ze zigenda neza. Murakoze Madame Verena. Nagira ngo twibutse ko turi mu kiganiro aho tuvuga ibyerekeye komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki, ariko ntabwo tunabivuga gusa, nuko hari umunsi wegerejwe tariki ya 16. Nagira ngo nsabe Alexis mu magambo make atubwire uwo munsi w'abarayiki uteganijwe. Turaza wenda kubaza Verena natubwire ku
kuri novene iteganijwe gutangira muri iyi minsi. Ariko bwana Alex nagira mumaze nkubaze bimwe mu byo seyari yagezeho bifasha gusohoza inshingano zayo. Murakoze. Mu by'ukuri seyari navuga ko iyo komisiyo y'abarayiki imaze imyaka isaga 30 n'indi, kuko yashinzwe yashyizwe n'inama y'abepiskopi mu mwaka w'1984, ariko ntabwo yahise itangira gukora nk'uko ikora ubu ngubu. uroye uko dukora uku nguku, navuga ko byatangiye nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, ahagana muri za 1998 niho twatangiye no kujya dusohora inyigisho no guhimbaza uwo munsi, ariko byari bigitangira. Navuga rero ko bimwe mu byo seyari ikora harimo no gutegura uyu munsi mukuru twizihizaho ubutumwa abarayiki bafite muri kiliziya yo mu Rwanda. Uba buri mwaka ni umunsi washyizweho n'inama y'abepiskopi kuri kalendari ya liturujia y'umwaka wa liturujia biba biriho. Uwo munsi rero turawutegura mu maparuwase, mu madiyoseze kugera ku rwego rw'igihugu. Dutegura n'isengesho rya Noveni. Madamu Ferina araza ku bisobanuro bya Noveni, ariko iyo Noveni turayitegura kugira ngo ifashe abakristo mu kwitegura neza uwo munsi. Dutegura n'inyigisho. Umwepiskopi perezida wa seyari nyiricyubahiro Sereveriani, Musenyeri Sereveriani Nzakamwita, ategura inyigisho ageza ku bakristo yagenewe uwo munsi. Iyo nyigisho rero akenshi bigamije gukomeza gushishikariza abarayiki kubaka kiliziya. Nicyo gikuru nakunze kubigarukaho cyane cyane ko rwose biri mu nshingano twahawe n'abepiskopi, ko abarayiki bagomba kumva ko kiliziya ari yabo. N'uriya munsi mukuru nicyo ubugamije, no kugira ngo abarayiki aho bari bakanguke, bumve ko bafite ubutumwa bunyuranye muri kiliziya. Kubirebana rero n'ibyo seyari yagezeho, bimwe twagiye tubivuga gana haruguru, ko duhugura abarayiki bo mu byiciro byose, ko dutegura tugatanga ibiganiro kuri Radio Maria, ndetse mu gihe kiri imbere turifuza gukorana bya hafi na Pacis TV, tugatangaho ibiganiro, tukajya tubasaba mugasura ibikorwa by'abarayiki hirya no hino mu madiyoseze. Twohereza abakatechiste kwiga mu Ruhengeri, ni muri ya cadre ya formation, kwa kwihugura kw'abarayiki ku buryo buhoraho, kuko abakatechiste baraza bagahugura abandi. Abo ngabo ni seyari ibarihira. Ndetse nigeze kuvuga ko hari n'ibitabo twandika, ibitabo bigamije gufasha abarayiki muri ubutumwa bwabo. Ari igitabo twigeze gusohora mu minsi yashize, cyari gikubiyemo abarayiki babaye abahamya bo kwemera, no kuvuga batanze urugero rwiza abarayiki bashobora kureberaho, bashobora kugenderaho. Ndetse twanditse n'ikindi gikubiyemo inyigisho zose na noveni zose zakozwe kuva mu mwaka w'1998 kugeza muri 2015. Hari nako gatabo rero duherutse gusohora kasobanura tumenye Bibiliya, uburyo bwo kwigisha gatigisimu, uburyo bwo kuyobora umuhimbazo w'ijambo ry'Imana, kuko dushishikariza abarayiki kubikora, cyane cyane bari abajijutse, aho abasaserdoti badashobora kugera ngo bature igitambo cy'Ukaristiya. Abarayiki bakaba bayobora umuhimbazo w'ijambo ry'Imana, cyane cyane abategarugori, kuko akenshi usanga biheza, nyamara nabo Konsili Vatikani ya kabiri yabahaye ubwo bubasha nk'abasaza babo. Ubu turateganya no gushyira ahagaragara igitabo kizaba gikubiyemo
bamwe mu barayiki bagaragaje ukwitanga, bagaragaje ko bumvise ivanjiri mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi, bamwe ndetse bemeye kwitanga barapfa bazize kwitangira abahigwaga. Nabambabwiye ko bamwe muri abo ngabo turacyakomeza gukora ubushakashatsi kuko ni benshi. Twahereye ku barayiki, ariko hari na komisiyo irimo ikora ubushakashatsi ku bapadiri n'abihaye Imana. Twebwe rero nka komisiyo yacu twahereye ku barayiki, abo twahereyeho hari Rugamba Sipiriyani n'umugore we Dafroza ndetse n'abana babo n'abakozi babo nabo bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi, ndetse navuga ko ibyabo byo bigeze kure, dosiye yabo igeze kure Vatikani, ariko dukomeza gukora ubushakashatsi tugira ngo tushyigikire ku buryo bazagera ku rwego rw'abahire n'abatagatifu. Hari n'abandi barayiki rero banazwi cyane, twavuga nka Felicite Niyitegeka uri mu ntwari z'igihugu, nawe turimo turamukoraho ubushakashatsi, turimo turamwandikaho kugira ngo nawe tuzamusabire kuba yajya muri icyo cyiciro cy'abahire cy'abatagatifu. Hari uwitwa Dorothea Mukandanga wo muri diocese ya Kabgayi, nawe ari mu ntabwo ari intwari, ariko ari nawe yaramenyekanye cyane mu kwitanga mu gihe cya jenoside. Hari uwitwa Melania nawe ni Kabgayi Uwera, ndetse na Rosalia Gicanda umwamikazi. Abo bose turimo turabakoraho ubushakashatsi, tubigeze hagati dukusanya ubuhamya ku buryo duteganya kubishyikiriza inama y'abepiskopi bakabisuzuma bakabyohereza i Roma. Ibyo byose rero ni ibikorwa CR ikora igira ngo ishishikarize abakristu nabo gutera ikirenge mu cyabo ngabo bagaragaje ubutwari, bagaragaje ko bumvise ivanjiri ya Yezu Kristo. Yakoze numva ko hari ibikorwa byiza ni mu tugezaho izo nyandiko n'ubwo buhamya bizafasha abandi bakristu. Twibutsa kandi ko ubuhamya bw'abarayiki, ubutumwa bw'abarayiki ni inshingano, ndetse na Vatikani ya kabiri Alex yavugaga, no mu bindi Bibiliya ndakekaho Yezu yavugaga amatarenta. Buri mukristo wese afite amatarenta, afite impano Imana yamuhaye, afite icyo yafashaho kiliziya, ku buryo ndetse twavuga tuti rimwe na rimwe iyo utakoze ubutumwa bwawe ubusikindi ukorwa nande. Muri barayiki nkuko Verena yatubwiraga, nkuko Alex yatubwiraga, protogene uko bafite ko bitanga muri paruwase mu mirimo isanzwe ya paruwase, bafite n'indi mirimo n'inshingano n'ibyo biyemeje, ni amatarenta bafite. Nagira ngo mbaze protogene, wenda turaza kugera ku musozo. Verena tubwira ibiteganyijwe muri iki cyumweru, cyane cyane guhera itariki ya 4 aho tuzatangira novene, tubwire ko bayiteguye. Ariko nagira ngo mbaze protogene watubwira ibyo muteganya gukora. Murakoze cyane. Bimwe Alex yaramaze kubivugaho. Ibyo duteganya gukora no gukomeza gushishikariza abakristo b'abarayiki kumenya kiliziya, kuyikunda, kuyikorera, ndetse ku buryo byagira no ku rwego rw'uko bitangira kiliziya. Ibyo ni ikintu rwose seyare iri mu gushishikariza abakristo, ni ikintu yashyize muri gahunda zayo. Ikindi ni ugukorana n'andi makomisiyo ya Conference Episcopale n'imiryango ya Kiliziya Gatolika kugira ngo dukorane, hanyuma tubashe kubaka kiliziya yacu. Ntabwo ari byo gusa kandi duteganya, hari kwita ku matsinda y'abarayiki bizi intellectuel kugira ngo tubakangure bumve uruhare rwabo mu kubaka kiliziya, boye kwiheza, boye gusigara, ahubwo bumve ko bafite umwanya ukomeye mu kubaka kiliziya yacu. Ntabwo ari byo gusa kandi duteganya no gukorana n'ibitangazamakuru. Alex yigize kubivuga bya Kiliziya Gatolika, harimo Radio Maria Rwanda, Pacis TV ndetse na Kinyamateka. Tugakorana kugira ngo ibikorwa by'abarayiki
bibashe kumenyekana kandi ubutumwa bwa kiliziya bubashe gukwira hose mu gihugu cyacu ndetse no ku isi muri rusange. Ibyo rero ni bimwe mu bikorwa duteganya. Ikindi duteganya ni ugukurikirana imikorere n'imikoranire y'imiryango ya Gisiyo Gatolika n'andi makoraniro y'abasenga kugira ngo batahirize umugozi umwe wo kubusanya, hanyuma tubashe kubaka kiliziya iboneye kandi kiliziya itanga ubutumwa, kiliziya ifasha abakristo kwiyubaka. Ibyo rero ni bimwe mu byo duteganya. Murakoze. Urakoze Verena, nagira ngo mubaze uko mutegura novene muri iki cyumweru. Ndakeka ko muzamuduhagarariye muri Paroisse Regina Pacis. Murayitegura mute? Izanyura kuri Pacis TV ryari, izanyura kuri Radio Maria ryari? Tubwire gahunda n'ibindi bikorwa muteganyije muri iki cyumweru. Murakoze. No kuvuga ngo nkuko Perezida yabivuze na Secretary yabivuze, umunsi w'abarayiki uzaba ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu 2021, nkuko ari umunsi ngarukamwaka n'ubwo twagiye duhohoterwa na COVID bigatuma wenda ibikorwa byawo bitagerwaho neza nkuko twajyaga tubitegura, ariko nkeka yuko mu buryo bw'amasengesho, uburyo biba byateguwe, turagerageza wenda hari ibikorwa bifatika byagiye bihagarara, ariko ibikorwa uko umunsi uteguye tugerageza kubikora. Hanyuma rero nkuko abadukurikira basanzwe babizi, umunsi mukuru wo kuzirikana ku butumwa bw'abarayiki ubanzirizwa na noveni. Noveni rero izatangira nyine ku itariki 4, ni kuwa gatanu ejo bundi, hanyuma irangire ku itariki 12 buri buke umunsi nyirizina uba. Aha rero nagira ngo ndarikire rwose abakristu, abarayiki mu nzego zose, navuga ngo abasomyi, abaririmbyi, abahereza bato, abakuru, abana n'urubyiruko, abo mu miryango remezo bose, kuko iyo tuvuga ibi byiciro byo haruguru ushobora gusanga hari abantu bibereye mu miryango remezo bakora ubutumwa bwo mu miryango remezo batere muri ibyo byiciro, ndetse abo mu miryango ya Gisiyo Gatolika, abakateshiste, abo mu makomisiyo atandukanye mu nzego zose za kiliziya, turabararikira rwose kugira ngo bazagerageze kubana natwe guhera muri noveni. Kubana natwe gusa, ahubwo twese tuzishyire hamwe dufatanye urunana, kuko iyo dufatanyije urunana tukabasha gukora ayo masengesho yacu nibwo bitanga umusaruro. Dukeneye no gushyira hamwe kugira ngo dusabire ibibazo bitandukanye. Kiliziya ifite ikibazo kitoroshye cyitwa corona, nubwo ari ikibazo muri rusange, ariko ni ikibazo kibangamiye imyemerere, imisengere muri rusange. Nidushyira hamwe rero bizagerwaho. Hanyuma nkuko nari ndimo mbivuga, iyo noveni izaca kuri Radio Maria, izajya itambuka saa 6 nyuma y'indamutso ya marayika. Ubwo rero abakristo bose bashobora kuzifashisha Radio Maria ikabafasha, ariko kandi seyari yaduteguriye impapuro, yaduteguriye hari depliya zatanzwe zizamanuka, ndetse ko zamanutse ubwo amaparuwasi aho babyumva n'amasantrale aho batarazimanura ngo bazigeze ku bakristo, ni byiza ko bazimanura. Hari abantu batagira amahirwe yo kuba babasha gukurikira radio, ariko mu rugo iwabo bakabasha kuba bakurikirana uko iyo noveni iteguye, bakayikora kandi isengesho rikabafasha. Ntabwo bizadukundira nyine nkuko twahura nkuko mubizi muri iki gihe mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda, tuzayikorera mu ngo zacu dufashwe na Radio Maria. Ariko noneho no kuri Pacis TV hazaba hari ibiganiro bizajya bifasha abakristo muri rusange, bizajya bitambuka buri munsi duhereye kuri bya byiciro bitandukanye. Buri munsi tuzaba dufite ushobora kutubwira mu miryango remezo bimeze bite, ndetse twakira n'ubuhamya. Ese iminsi mikuru y'abarayiki yatambutse yadusigiye iki? Ese ubutumwa mu baririmbyi bumeze gute muri iyo miryango igiye itandukanye? Televiziyo rero izatunogereza neza wenda umurongo w'izo nyigisho ko zizajya zitambuka. Televiziyo izajya bitugezaho
ntabwo nabitangaza none ahangaha kuko turacyanoza n'ibiganiro bya televiziyo kugira ngo tumenye ngo ibyo ngibyo by'abarayiki bizajya bitambuka ku ihesa. Ariko ndahamya yuko kuri Radio Mariya isaha niyo abakristo babishoboye bazaba bayikurikirana, abandi mu ngo ntimuzacikanwe, nababwira ngo dufatane urunana. Insanganyamatsiko rero nyirizina y'umunsi w'abarayiki iragira iti niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ngira ngo se yari insanganyamatsiko yayitekerejeho rwose, itekereza ibihe turimo, kandi koko ese koko hari ikikwiye kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Muri make rero numva ari ibyo, ubundi buri murayiki ahari nahagurukiye twese dufatire hamwe kugira ngo rwose dusenge kandi tuzagira ubuhamya bufatika bw'uyu munsi mukuru w'abarayiki uzaba uyu mwaka. Ndahamya ko hari icyo Nyagasani azadukorera gishya. Murakoze. Urakoze Verena. Nagira ngo mbere gusoza, turi hafi gusoza, nagira ngo mbaze Bwana Alexis, uri secrétaire permanent w'iyi commission ukorera i Kabgayi, wikora buri munsi, biri mu nshingano zawe. Nagira ngo nkubaze inzitizi ubona se yagira mu kurangiza inshingano zawe. Murakoze. Navuga ko inzitizi za mbere buriya se yari zira nshingano perezida wa komite yavuze muri make, ariko se yari yahawe inshingano nyinshi, navuga zisaba n'ubushobozi bwinshi. Ubwo rero inzitizi za mbere tugira ni ubushobozi budahagije, kubera ko biriya bikorwa byose twavuze dukora n'ibyo duteganya gukora bisaba amafaranga. Nta handi rero dufite dukura amafaranga, ni kuri rya turo ritangwa n'abarayiki kuri uyu munsi mukuru w'abarayiki. Turashimira inama y'abepiskopi yemeye ko kuri uriya munsi ituro ry'uwo munsi rigenerwa gushyigikira ibikorwa by'ubutumwa bw'abarayiki. Aho rero niho honyine dukura amafaranga dukoresha. Turashimira cyane amadiyoseze za Sedari ko zitabira gutanga ayo mafaranga, tugashimira amaparuwase, abapadiri bakuru ko nabo batanga ayo mafaranga nk'uko biteganyijwe. Ndetse nyiri kuri icyo nkaboneraho n'umwanya wo gushishikariza abakristu gukomeza gutera inkunga komisiyo yabo, komisiyo y'ubutumwa bw'abarayiki, kuko komisiyo ni yabo, ibikorwa ikora nibo byagenewe. Niyo mpamvu rero tubasaba kuyitera inkunga, bakusanya mu miryango remezo, bakusanya iyo nkunga bakayikusanyiriza mu miryango remezo, ndetse bakanateganya ituro bazatanga kuri uwo munsi nyirizina ku itariki ya 13 z'ukwa gatandatu, bakumva yuko ari inkunga yagenewe komisiyo yabo. Muri urwo rwego kandi ntarava kuri icyo ngicyo, nagira ngo mbibutse ko seyari ifite na konte ya MoPay. Nabibutsa nimero zayo, ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 29 61 55 urwego ugakurikiza amabwiriza. Ubwo butumwa bwo kubibutsa iriya konte ya MoPay ya seyari tuzakomeza no kubagezaho mu gihe cyose cya Noveni. Izindi nzitizi dufite muri seyari twagiye tuzikomozaho, nuko abarayiki cyane abize batarahugukira kwitabira ibikorwa bya kiliziya. Usanga baza basyeta ibirenge. Turashimira rwose abamaze kubyitabira, bamaze kubyumva, cyane nko mu migi, aho usanga abantu bize aribo bayoboye imiryango remezo, aribo basoma mu kiliziya, ari abahereza b'Ukaristiya, aribo bayobora abandi mu nzego zitandukanye. Nibyo twifuza rero ko abarayiki rwose b'impuguke bize bafata iya mbere
muri kiliziya mu nzego zayo zose bakitabira ibikorwa bya kiliziya, ari mu muryango wa Gisiyo Gatolika bakayitabira bakayijyamo, kandi rwose ntacyo bitwara. Verena yaduhaye urugero rwe Protogene, ndetse nanjye nuko ndi perezida w'inama nkuru ya paruwase i Kabgayi, nkaba nkuriye abakoranabushake ku cyumweru bariya bafasha abakristo mu kwirinda covid n'indi mirimo, ndi n'umukatechiste, kandi mbona ntacyo bintwara mu buzima busanzwe. Cyangombwa ni ukwiha gahunda. Turashishikariza rero rwose abarayiki bize ko nabo bitabira ibikorwa binyuranye bya kiliziya, ntibaze bikandagira, ntibaze bumva ko hari abandi bagomba kubikora. Turashimira ababyumvise, ariko n'abandi basigaye inyuma nabo nibaze, kiliziya ni yacu twese. Indi nzitizi nayo twayikomojeho nuko buriya inyigisho za kiliziya abazizi ni bake. Usanga rwose abarayiki benshi badahugukiwe na Bibiliya nkuko mwigeze kubivuga haruguru, badahugukiwe na doctrine sociale de l'Église, badahugukiwe na mategeko ya kiliziya, amateka ya kiliziya, amahame ya kiliziya. Mbese ugasanga rwose ni ikintu ni rankine ikomeye. Aha rero seyari turateganya kuzabishyiramo imbaraga ku buryo izo nyigisho tuzakomeza kugenda tuzitanga, kugira ngo n'abakristo b'abagatolika bo kuba injiji, bo kugira ubujiji mu nyigisho za kiliziya. Ndumva rero muri make ari ibyo nabamvuze, ariko inzitizo ziracyahari nyinshi zitandukanye. Erega buriya n'ingaruka zasizwe n'ibibazo byatewe na jenoside yakorewe abatutsi ziracyahari, nazo ntizibura gutuma haza inzitizi zimwe na zimwe, n'ibindi. Murakoze Alexis. Nagira ngo mbaze Protogene, hari ituro riteganywa gutangwa n'abakristo mu maparuwasi yose ku munsi w'abarayiki tariki 13 ukwezi kwa gatandatu. Nagira ngo mubaze iryo turo riteri riratangwa, ariko rikoreshwa iki? Unashishikaza abantu kuzaritanga bazi icyo batangira. Murakoze cyane. Mbere yuko nkubwira iryo turo uko rikoreshwa, reka mbanze nshimire abarayiki muri rusange uburyo ririya turo ritangwa ku munsi w'abarayiki. Ni naryo ridufasha mu bikorwa bitandukanye bya seyari nk'uko twakomeje kubivuga. Ndabashimira bagerageza kuritanga kuva mu masantarari bagahuriza kuri paruwase bikazamuka kagera kuri diocese, bikazamuka bikagera kuri seyari. Ndabashimira. Ririya turo rero iyo ryabonetse, ayabonetse ku rwego rwa paruwase, 1/3 gisigara kuri paruwase kikazakora mu butumwa bwo muri paruwase, hanyuma 2/3 bikazamuka kuri diocese. Yamara kugera kuri diocese, 1/3 gisigara kuri diocese, hanyuma andasigaye akaza muri seyari. Iyo amaze rero kugera muri seyari, yamaze guhurizwa hamwe n'amadiocese yose, rya turo niryo rigaruka rigakora ya mirimo bya bikorwa bitandukanye by'abarayiki twavuze haruguru, ya mahugurwa, bya biganiro bitandukanye cyane, ariko twibanda ku mahugurwa y'abarayiki, ari nabyo bitwara amafaranga menshi, kuko ni ngombwa yuko abarayiki tuba amatsinda yabo atandukanye tubahuriza hamwe, za make tukabahuriza hamwe bagahugurwa, bakerekwa umurongo bagomba kugenderaho kugira ngo imiryango yabo ya Gisiyo Gatolika ibashe gukora neza. Ririya turo kandi nanone niryo dukoresha kugira ngo duhuze ya matsinda y'abantu intellectuel, y'abantu bize, kugira ngo tubahugure, tubigishe Bibiliya, tubigishe liturujia, tubigishe amateka ya kiliziya, tubigishe ubutumwa butandukanye kiliziya yigisha. Ririya turo rero rigira umumaro ukomeye cyane, uko niryo rifasha seyare, ni naryo rifasha za sedare,
ryo rifasha za separe kurangiza inshingano zayo. Nkaba rero nagira ngo nshishikaze abakristo ejo bundi ku munsi w'abarayiki ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu bazakore uko bashoboye, twoye guheranwa n'ibi bihe bya covid twagiyemo, bazitange dutange ituro ritubutse kugira ngo tuza ibikorwa bya seyare bizabashe kurangizwa, bizabashe gukorwa byose. Ariko n'ubusanzwe rero nkaba ngira ngo soze kwingingo shimira abarayiki muri rusange uburyo bitanga mu gutanga ituro ryo kuri uriya munsi w'abarayiki. Ngashimira abasaserdoti, abapadiri bakuru uburyo baryohereza, uburyo bariduha, turabashimira kuko bagaragaza uruhare rwabo ndetse baba hafi y'abarayiki kuri uriya munsi kugira ngo babashe kuryegeranya. Muri rusange rero ndagira ngo soze nshimira inzego zitandukanye za seyare, kuva kuri seyare, sedare, separe ndetse no mu masantrale no mu miryango remezo, uburyo bakorana bagahura ubutumwa bw'abarayiki tukabasha kubwakira. Shimira n'uburyo bitabira novene, nubwo nkuko Verena yabivuze turi mu bihe bigoye, ntabwo tuzayikora mu buryo dusanzwe tuyikoramo, ariko turashimira uburyo bagerageza kuyitabira, bayitabiraga. Ariko n'ubu dushimira uburyo bazakurikirana Radio Maria ndetse n'ibiganiro bya Patches TV bivuga ubutumwa bw'abarayiki. Murakoze cyane. Urakoze Protogene. Ibiganiro ku barayiki, ku bikorwa by'abarayiki birakomeza, bizakomeza. Nibyo byinshi, nibyo tunyuza kuri Patches TV, nibyo bikorwa mu paruwasi. Abarayiki bafite uruhare runini muri kiliziya yabo. Tuzakomeza rero tuganire ku bikorwa by'abarayiki, ariko cyane cyane dusaba ko abafite ibyiza bagezeho, abafite ubuhamya bafite bakwiye gutangariza abandi, kubunyuza kuri Patches TV kugira ngo abakristo dusangire ubwo buhamya muri Yezu Kristo, dukomeze kwamamaze ingoma y'Imana. Nagira ngo nshimire Protogene no muyobozi, ni directeur wa groupe scolaire ishuri ya secondaire Kizibera hafi yo mu by'Imana, paruwasi ya Kizibera nanone muri diocese ya Kabgayi, ariko akaba yitangira uwo murimo kwitangira abane nk'umurayiki. Nagira ngo nshimire secrétaire permanent bishinzwe rero umuntu uhoraho mu kazi ke ka buri munsi, Alexis, ndagushimiye ko witabiriye iki kiganiro. Nagira ngo nshimire Verena, nawe ufite imirimo myinshi inyuranye muri paruwase, n'uyu munsi akaba yarafite imirimo myinshi ariko akaba yemeye kuduha ikiganiro kuri Patches TV. Nagira ngo dusoze dusaba Verena waduterera isengesho twashima Imana. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Usanga imitima kwemera gukunda uhereza wawe byose bishya bisabane guhinduka, dusabe. Mana unyesha kwemera Mutagatifu, turagusaba kubizwa nawe no kundi batunganye no kunogira nawe iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Gasani turabushimiye kandi ikiganiro dusabiye abantu bose bagikurikiye kugira ngo kibafashe kurushaho gukunda kiliziya no kwangiza inshingano zabo. Dusabiye imyiteguro tugiye muri munsi w'abarayiki, noveni izagende neza kandi izasige imitima myinshi irusheho gukunda Imana, gukunda kiliziya no gukundana na bagenzi babo muri rusange. Dushimiye abashyitsi baje gutanga ibiganiro baturutse muri seyari, turabaguciye Nyagasani kugira ngo baherekeze mu butumwa bwabo kandi baherekeze no mu rugendo. Turagusaba ngo umunsi w'abarayiki nyirizina uzagende neza, maze abarayiki benshi bazarushaho gukunda kiliziya kandi bafashe no kurushaho kwitagatifuza, maze twese nk'abarayiki ndetse n'abasaserdoti bacu baduherekeje turushaho kugira inyota yo kuzagera mu bugingo bw'iteka. Tubisabye kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Yewe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka ibe none iteka ryose. Amina. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.